Nkuko abaturage babisobanura ngo utu dusimba bita inda turya amababi y'inturusu bigatuma igiti kidakomeza gukura nkuko bisanzwe. Iyo ndwara rero yaduteje igihombo. Mu by'ukuri yaduteje igihombo. Nkatwe ubufite are yenda 10 z'ishyamba ariko ntuhingamo imyaka kuko harimo ishyamba. Harazwe uko hari ishyamba, iryo shyamba nturisarura ngo rigire icyo rikumarira. Nta nubwo kubera uko ari barisa nuko rigwingira ushobora kuryipoteka muri banke wenda ngo iguhe amafaranga kuko utinya kwerekana ikintu kibi. Urumva rero ari kutahahinga no kutahipoteka muri banke wenda ngo dukore imirimo rusange duhinge ahandi hatari ishyamba, ibyo biduteza igihombo. Urimaze imyaka irenga 9 reba rimaze gutemba none reba kuno ibiti bingana ntago bikuru bitewe n'uburwayi bukomoka kuri bisimba none rero ndumva ikintu mwadukorera cyuvugizi wenda mukaba mwadushakira nk'imiti ya bisimba yazicubuna gusimba bishoboka cyangwa se mukazadusazurira mukaduhishyamba ryiza rishobora kuba ritabashwa no guno busimba nabyo mwamudukorewe ibikorwa byiza. Igihombo kirimo kinini kuko buriya shyamba naryo ridufasha kwiteza imbere cyane yuko buriya turikenera mu bintu byinshi bitandukanye kubaka ndetse n'ibicano. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Gatabazi Jean Marie Vianney avuga ko iki ari ikibazo kigaragara cyane mu mashyamba amaze gukura ku buryo ibiti biba bitagifite intege zo gukurura amazi bitewe n'uko ari ibiti bimaze igihe kirekire. Avuga ko igisubizo kiri mu gusarura amashyamba ndetse no gushaka imbuto nshya. Abo turaza no kubanza kureba ibifite ibibazo kugira ngo bisimburwe bisazurwe kandi pepiniyeri akenshi zikorwa na leta. Kandi leta nishingwa gushaka umurama cyane cyo umurama w'ibiti twifuza. Hari ibiti bya mayide ni byiza byatangiye guhabwa abaturage batera bimeze neza. Hari n'ibiti bya sarinya byiza byera vuba by'ubwoko bwera vuba kandi bitangiza imyaka cyane ugereranyije n'izi ntusu zaje kera. Hari ntusu zaje kera rwose zimeze nk'izera ku gasi nizo zagiye zihabwa abaturage cyane. Ngira ngo izo zigomba gusimburwa hagaterwa inturusu nziza. Mu gukemura iki kibazo hatangiye kugeragezwa imbuto nshya y'ibiti y'inturusu yo mu bwoko bwa domastocoris idafatwa n'izonda. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rusiga avuga ko bamaze gutera iyi mbuto kuri hegitari 20 zakwirakwizwa abaturage. Umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe gucunga no guteza imbere amazi n'amashyamba Prime Ngabo Nziza avuga ko iki cyari ikibazo gikomeye mu bihe byashize. Akavuga ko kimaze kugabanya umurego bitewe n'uko hari ibyakozwe birimo guca imiringoti kugira ngo ibiti bibone amazi. Gusa ariko yemera ko mu mbuto zigera ku 180 z'inturusu basanze mu Rwanda zishobora kwihanganira ari ubwoko butanu gusa ku buryo arizo mbuto zizashyirwamo imbaraga mu kuzikwirakwiza. Tuzazivanga n'ibiti gakondo, tuvange n'ibindi biti bishobora gutanga umusaruro nk'uw'inturusi, ariko ni ibintu bisaba igihe kirekire. Twarabitangiye, ntabwo ikihutirwa ari ukurandura inturusu ngo tuza n'ibindi, kandi tuzi yuko ubukungu bw'igihugu bushobora kuhazahahira cyangwa umuntu kubikora buhoro buhoro, ariko twisunze amabwiriza y'ibidukikije, tutangije ibidukikije, duhangana n'imihindagurikire y'ikirere kandi twita no ku musaruro w'umuturage, kuko inturusu zitanga umusaruro, zifasha abaturage mu mibereho yabo ya buri munsi. Ibiti by'inturusu bimaze imyaka 100 mu Rwanda bikaba biteye ku buso bungana na 80%. Izi nda zivugwa muri ibiti zatangiye kugaragara muri 2013 kwizera Bosco mu mujyi wa Kigali.